Kundeba man, fata ifunguro ntari utuntu. Sake ko manyo. Telefone kugira ngo Ariko se wowe. Aha, none. Chérie, wambaye neza. Ubu sinambaye neza cyane? Ariko nubwo utakwambara neza, uri mwiza, nta kibazo da. Nawe wambaye neza, wambaye agashati keza. Noneho washyizeho n'agasatsi keza, ntabwo meze nk'ibindi. Si wowe se wampaye amafaranga? Se ntabwo uzagira irungu ry'abashuti bawe ra? Aya, nta kibazo ku bantu ndi kumwe na Uje chérie. nta shakoshi uzanye? Kigwe, nari nibagiwe. Telefone se iri iba? Zana ishakoshi tugenda, chérie. Agakapu wagiye kugakura? Nakazanye, chérie. Reba ngo kawintinza dore. Tugende. Ano mahirwe uyitesheje, ntabwo nazongera kugusohokana. Waba umwemukeye, chérie, urazi ukuntu Urashize nishimye. noneho. Urabona ukuntu uri umugore mwiza. Ariko nawe wambaye neza, chérie. Njyewe ni ibisanzwe. Ubu tugiye kuryoshya. Uriya mukozi hari aho wamutumye? Sinzi ahantu uriya mukozi yari ananiye, sinzi ahantu yagiye. Sake we, asake. Ako asaka, ubundi wamukuye hehe? Sake ni umwana mwiza, ariko asa neza. Njyewe yarananiye, yarananiye. Ubwo nuko umubonye buriya akiza bwa mbere, wowe utaraza ngo tubane. Njyewe yarananiye uriya muhungu. Nagira ngo anywe Rwose sinzi itabi ibintu neza. Uramenye. Asake! Ako kantu ni Ako kabi. Chérie, waretse ubundi wowe uriya mukozi ko yananiranye, Ariko se uragira ngo tukigendera. urugo turusige rwonyine? Reba n'ubu ngubu ugiye kunyicira mu mudu. Oya, humura, ntabwo Twe yica. twitembereye. Asake! Ako asaka, ubundi nyabaki uriya mukozi yarananiye ngewe. Ku bundi, chérie, waretse tukigendera, uriya mukozi sakinga. Oya, ntabwo wasiga ino nzu yonyine idakinze. Reka araza akinge. Ariko ujya uvuga undeba ariko. Ako se chérie, waretse tukagenda. Asake, ngwino hano. Yesu ni Imana Boss wanjye, yavukiye mu Asake, bantu. kumaze kunanirana koko. Ah, ntakunanirana. Koko nguhamagare iminota irenze 30? Ari uturimo nari ndimo, nta kunanirana. Sha, wari uri mu biki se? Ni uturimo nari ndimo gukora hariya Aha, mu none. gikoni. Umva rero, gahunda ukuntu imeze ubu ngubu, urabona turasa neza, ako nta nubwo uzi gufelesita bose. Ese boss wanjye, gufelisita urambwira ngo neke ibishyimbo? Gufelesita ni ukureba umuntu uko yambaye neza, nkuko nkubwiye ko- Ntabwo, reka nawe wicisha hasi. Mwambaye neza, ariko ntabwo Asake, urwo rurimi uri ntabwo umusirimu. nabimenya. Noneho Urwo rurimi ntabwo nabimenya. Ubundi uzabimenye, gufelesita ni ukureba abantu ko wambaye neza, ukabifuriza n'urugendo rwiza. None hari akazi ufite? Ni akazi mfite ko mu gikoni, nari nkarangije. Wakarangiza, dore wanatinze, tugiye kugenda tutabiriye, ariko nta kibazo. Ntabwo Noneho turabisoza. reka ngusigire utwenda dukeya nzambara, tuzamarayo icyumweru kimwe. Ntari Byari boss wanjye, imikino. ntari. Uzafate urugo neza, ntuzazane ibirara, ntuzazanemo indaya, dore warazikundaga. Ngiye kuzana utwenda dukeya, udushyire udukore neza, udutere ipasi, nitwo nzambara nje, sibyo? It was Chérie, at this mfata moment ifashe na that he knew telefone. he fucked up. Wowe ni ikosa rimwe nakwirukana, n'ubundi bakuzanye no gushaka. Abara ikintu akora koko. Nakwirukana wowe, ntabwo Ase mabuja ngukunda. koko. Nta nubwo It was ngushaka. at this moment that he knew Ntugatongane. he fucked up. Uyu muhungu Utagira umutima yaranyeretse mubi, uyu tugiye mukozi. Mabuja hasi, boss wanjye, mabuja Mutuze. koko. Mutuze. Mabuja. Mutuze, dore ni aka gapira kamwe konyine n'ino pantaro, urabizi birahenda. Asake, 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 urabizi birahenda, sibyo? Bifate neza, ntabwo bitinda mu mazi, urabizi ibintu bya Dubayi. Sawa, nizere yuko utazica. Ntabwo nzica, ngo nzabikora neza, boss wanjye. Igendere. Genda. Asake, uzitware. Rwose yego, boss wanjye, rwose nzabikora neza. Ariko boss wanjye yamusajije, none yibagiye na phone. Ariko boss nawe, ndumva kw'Imana yarasaze. Hamwe habaga isoko, ubu ni mu rw'inkoko. Bamwe twamye tubona, ubu ntawababona. Triple kuri trigger, mbarya gakino, ubu nta n'imikino. Ariko boss ni umurwayi. Ntabwo. Boss ugiye kumara icyumweru aryoshya n'umugore we, akansigira imyenda ngo nyimese. Reka mbe nyiryoshemo, mpamagare n'icyana mu bana mfite, reka mbe ndebamo uwo mpamagara. Hari Sandrina, hari Sandra, hari Divina, ariko reka mpamagara Anita. Anita, bimeze bite? Ko numva nagushegeye mushaka cyane ra? Sha, ndifuri rwose, meze neza, nta kintu ndimo ndakora, kandi ndumva nkushaka cyane. Wowe uheruka bitaracamo, byaciyemo, ibipangu narabiguze, inyuma yaho hose n'ahanjye, meze neza. Wowe igipangu cyanjye ntabwo kiyoberwa, hose barabizi, hariya mu Biryogo urahagera ku gipangu cya 14, Asake baramuzi. Wowe hagere. Benshi barahagaze biteze ikizavayo. Twice muri game bonda bahiga, nta n'uwakurikira, niyo wankurikira ntago ndakanyamasyo. Urahita uhabona nta mayobera arimo. Bose baranzi. Ko nduzi hakinze se? Kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Okay, nkingure. Aha, noneho. Anita mukundwa, Anita wantwaye umutima, Anita. Kibaye ikigoryi none. Banyarutse, banyarutse. Byumve. Shameze neza. Anita we, ko mbona mbona ibintu byo ku ruhande wabyubatse ra. Uramenye ako kantu ni kabi. Ah, inka. Banjyewe ibyo ntabwo bivugwa, ibipanga ibi byose nyir'ibyondo ni ibyanjye. Oya, niyo nsigaje kugura ibipasi ibipangu, urabona hadatashyemo imodoka hatamo moto njyewe. Why are you running? Why are you running? Nabishagamo. Cyangwa sha nawe wagiye mu makarito nk'abandi. Oya, ni amakredi nabishagamo, byose nari mbifite, ariko njyewe mbatungure. Sha none ugiye kumbera. Niyo modoka uvuga. Dore waguze ibipangu. Sha, umva. Niyo modoka uvuga nayo irahari, ni uko ngira ngo mbatungure. Mbese nkunda gutungurana. Gusa nta bikaze. Mbese sake telefone iri gusoma si yawe? Phone ni yanjye siraje. Hano bafite business ko bahora banshaka ari benshi, ubwo ntabwo babuze umuntu ushaka. No, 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 no. Yego Samu we. Wowe izo gahunda turazikurikirana mu kanya, mubwire ko tuzikurikirana mu kanya. Okay. Party Park. Jiggy. Abacamanza man. Jimmy Click Pro. Okay, let's go. Bigize abacamanza. Ahubwo bo ndetseho nasuwe na chéri, muvugishe. Anita, simbona se wabonye n'ibyicaro nibyo ngukundira rega. Anita we, mbona wabaye mwiza cyane, udusatsi ni twiza. Gusa Uduherena twiza. Nanjye urabizi ko nari nkubiswe iraha, ariko nyine naje kubona akazi. Shaho usigaye wiyitaho rwose, umeze neza. Byaba bibi byatuma ngukunda. Cyangwa se Byatuma ngukunda. Usigaye umeze neza ahantu hose, ahantu hose rwose, noneho amataye, inzara nziza, verine, usigaye uca impaka, usigaye umeze neza. N'ibishoro nyine nawe urimo urabibona. Ishuri baze ko umeze gutyo, nimba warahuye n'umukino akagukorera ibyo, ibaze noneho ngewe ibipangu byanjye se wabibonye se? Ibaze none ifaranga ryanjye nuriryaho noneho. Yego se. Ibaze noneho ubu noneho umeze neza birenze. Ibaze nimba warabashe gukora ibi ngibi ukaba mbona umeze neza, noneho ayangiye noneho ni nyaguha se. Sha usigaye unyerera ku kabiri. Ameze. Baba we. Ubaye iki, chéri? Ubuse kutanyibukije koko ko nje nta telefone nzanye? Wayihore se tukigendera. Tukigendera? Ubuse bose ampamagaye koko akambura? Chéri, ubu koko tugiye gusubika aho twari tugiye? Turabisubika, ariko tuzagiyeho neza. Ndababaye rwose. Ntabwo nagenda nta telefone mfite be, urabizi telefone niyo dukorera. Njye ndumva mbabaye, dore n'ubu ngubu ugiye kumpfubiriza, nari nafashe imudu yo kugenda none ndebera. Meze neza nanjye, meze neza. Meze neza. Rwanyo ndabona ngasanga iyi ntabwo ari inda, iyi ni indogano. Si. Ubu uri muzima ushobora gukora. Nubwo hatari ibirenze, kadogo namutumye, kandeba ibyo azanye, nze mbe ngutamo uba umeze neza. Ndabona ngasanga iyi ntabwo ari inda, iyi ni indogano. Ubu uri muzima ushobora gukora kwirukanka nangwa Katari kubanguka, arumva ntashonje, mfite inzara. Itako. Turashize none kubera gushyuha. Ari ukugupfubiriza, urabizi. None se ubu tujye kuryoshya, ejo inzara izatwica? Chéri, ndumva mbabaye. Ni ukuri, ihangane dusubireyo, sibyo? Nta kibazo, nta. Nta kundi, n'ejo ni umunsi tuzagera, sibyo? Itako ngiye kurirya gusa, ubundi asaka yatinze. Byagenze bite none rwose? Natinze se? Watinze rwose. Bébé. Ubwonko bwinshi ntabwo bufite. Kundeba man, fata ifunguro narikuzaniye, kundeba. Wa nibaraguzaga nta nubwo ibyo nkwakirije ntabyo ufashe se. Sister, kuko turahenda wowe. Rongora noneho, rongora. Se Sake, niyo nkoko wambwira ujya Oya, ibi nibyo byoroshye, ibi nibyo kugira ngo ube wifashishije mu gihe natanze komande, amakoko, ibiki byose biraje bagira utu nutwo kwifashisha. Ese njyewe ko nurya ndi umwana? Ushatse kuvuga ko ndi umwana ngiye ko nurya? Ushatse kunyita umwana? Ntacyo, reka tube turi Ni utwo kuturya, nta kibazo. kwifashisha amakoko mu nzu. Aha none, aha turashize none kubera gushyuha. Winjire mu nzu, iri zuba ramena imbwa agahanga. Okay, nta kibazo. Asake, Asake! Iki gikozi wagira ngo ino nzu cyarayubatse. Asake yaguze kandi ubu wasanga ko hatanakinze karya rugo, bipfa kubona biba bihaye akazi gusa bikabyimba. Reba ibintu birandagaye. Njye sinakubwiraga, uyu mukozi arananiye. Ndakirukana, kihorera. Uyu mukozi arananiye, ndebera amakorogate hasi. Si wese utajya Yego se umubwira amaze ibyo agenderaho. kunanira, arananiye pe. Umukozi se azibwira ibyo akora None se utamubwira? ndebera ibintu byose biba byandagaye. Ntabwo ari icyo muzi, ni ukwivovota. Njye Fata noneho n'urukapu rwawe. ndamwikunda. Sake komano. Uramenye ako kantu ni kabi. Cyo kigoryi. Data, Ubundi kuki utaba umubwiriza? Gusa uyu mukozi sinakubwiye ko yananiye, wagira ngo mbigenze nte? Ndarwirukana runo Ubundi ruhabo. wamuzi- Asake gicucu. Ikubwira. Wagira ngo ino nzu ni iyarwo neza neza. Dore ibyo nakubwiraga, iyi myenda si iyawe. Mwarabuze, dore umukobwa yaje ashaka n'umugabo wawe, mbabarira. Iwacu nta muntu Usigaye wigeze ufatanya yiyahura n'izi iwanyu ndaya. bariyahura. Ndaya se gute? Aho nagiye ntitwari turi kumwe? Wabonye nazihamagara? Oya, ibi ngibi muba mwabiteguye. Twabiteguye, telefone Aya ni nahise. amayeri wifitishije telefoni kugira ngo Ariko se wowe. None kubera gushyukwa nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se barakukubita ugashyukwa. It's okay. Uhura n'amabandi agafata bafite nk'urusuti, bafite nangwa igiti bakagigucumita. Ubu se wigeze ubona ngewe telefone nayisize mbishaka? Ubu nahise kubwira ngo tugaruke, siyo nari kujyana bigore bitumva gusa. Babuja, n'ikigali ukubita inshinga izaramba. Ngenda azana imikino. Ngenda babwiza ukuri nawe, uru rushyi ntabwo narwihanganira none ndaya nanjye ndajya kuri. Sinari nabivuze.